Ndagira ngo rero mu buryo bwihuse cyane rwose muri iyi nkuru yacu tugaruke kuri Edouard Bamporiki uherutse guhabwa imbabazi n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nyakubahwa Perezida Paul Kagame uyu yahoze ari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'urubyiruko n'umuco nyuma y'uko ageze hanze yahisemo kuri iki cyumweru gushyira hanze isengesho rishimira nyakubahwa Perezida Paul Kagame ndetse n'abamubaye hafi bityo rero reba wahasanditse subscribe tujye dukomeza kubana mu makuru nk'aya ngaya tugiye kwa rero tugaruka kuri iryo sengesho ubonaho imbere yawe ni Bamporiki Edouard uyu yahoze ari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'urubyiruko n'umuco akomeje kugaragaza ko yanyuzwe n'imbabazi yahawe n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nyakubahwa Perezida Paul Kagame ni imbabazi zatumye afungurwa nyuma y'uko yari yarahamijwe ibyaha birimo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya no gukoresha mu nyungu ze bwite ububasha habwa n'itegeko kuri iki cyumweru nk'uko narimaze kubigarukaho uyu Bamporiki yabinyujije ku rubuga nkoranyambaga rwa X yatambukije isengesho ryo gusabira abamubaye hafi bose mu gihe yarafunze agira ati Mana y'u Rwanda mpera imigisha bampetse n'abampekeye abansuye n'abansabiye abangaye n'abanguruye unyishyurire imyenda y'urukundo nahunzwe nabancagaye witure buri wese bwikubi karindwi ibyo yanyifurije n'ibyo yangiriye izuba rindasiye nsenga nshima kandi nsabuku ni muri ubu butumwa n'ubundi turimo kugarukaho ni nabwo ubonaho imbere yawe n'ubundi mu kinyarwanda nk'ibisanzwe gikakaye ubutumwa kandi n'ubundi yakomeje muri iryo sengesho noneho anasabira umukuru w'igihugu ariko kandi bigaragara ko anamushimira rwose kubw'imbabazi yamuhaye muri iri sengesho rero hari aho Edouard Bamporiki agira ati ndashima umwami mwimitsi waturabutswemo ibikomere bikomeye akadutoranyiriza umwami mwimyi akamutongera kuba nyiricyomoro nawe akadukundira akatwomora akatwomora twakosheje akatwomora twasitaye akatwomora twasitajwe akatwomora twakomeretsanyije akatwomora twiteze imitego akatwomora twatezwe imitego shimirwa mwami mwimyi muri wowe tubasha kubona ububasha bw'umwami mwimitsi yakomeje yavuga ati mwami mwimitsi uje turindira umwami mwimye nakomereka umwomore kuko ubwungo n'icyomoro wamuhaye nibyo atwomoza igihe akeneye icyomoro n'ubwungo bye nkawe uje umuha ibyo mu bubiko bwawe mwami mwimitsi ibyo wageneye abami bimye nkawe uje ubimuhana umwete kuko rero kugwiza ubugiri n'ubugingo kwe niko kuramuka no kuramba kwacu umu muri iri sengesho n'ubundi ryuje ikinyarwanda gikakaye Bamporiki yakomeje asaba Imana mu bihe biri imbere cyangwa se mu bihe bizaza kuzakomeza guha u Rwanda abayobozi beza ni muri iryo sengesho n'ubundi ati ubwo rero u Rwanda uruhaye kwanda n'ejo haje uzahore utwimikira abameze ukukwe abateye ukukwe abatoza ukukwe abakotana ukukwe abimana babu ukukwe abagwiza imbabazi ukukwe abahu Rwanda kwanda ibigwi ukukwe abataramana u Rwanda ukukwe bizaduha kukugumaho nk'abagaragu batagira icyo bashinja sebuja wa sebuja umu u Rwanda ni rweme iryo sengesho rero rikakaye rwose ni naryo ubonaho imbere yawe ariko kandi ingana ku musozo nkongera kwibutsa ko kuwa 23 Mutarama 2023 nibwo urukiko rukuru rwongereye ibihano byari byahawe Edouard Bamporiki wari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'urubyiruko n'umuco by'imyaka 4 rutegeka ko afunga imyaka 5 akanatanga n'iyazabu ya miliyoni 30 z'amafaranga y'igihugu cy'u Rwanda icyo gihe Bamporiki yari yarahamijwe ibyaha birimo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ndetse no gukoresha mu nyungu ze bwite ububasha habwa n'itegeko hashingiwe ku mafaranga yahawe n'umushoramari Gaterano Ruberi ni mu iburanisha ryo mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge iteka rya perezida riha imbabazi abagororwa
barimo na Bamporiki ryasohotse mu igazeti ya leta kwa 18 kwakira 2024. Ngiryo rero isengesho umuvugizi wa guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda nawe yasobanuye impamvu nyakwa Perezida Paul Kagame yatanze izo mbabazi komeza umukuru by'agateganyo ni 2017. Uti byagenze gute icyabaye cyangwa se icyashyizwe mu bikorwa n'amategeko yashyizwe mu bikorwa kuko ibi bintu byose bikorwa bishingiye ku itegeko. Niba Perezida wa Repubulika atanze imbabazi azitanga kuko itegeko ribimuhera ububasha, ntabwo ari ibintu biturutse mu kirere. Niba abantu bafunguwe by'agateganyo nabyo hari ni itegeko ribiteganya rikagira n'ibyo risaba. Wenda duhereye kuba hawe imbabazi harimo n'uwagabanyijwe igihano, umwe wagabanyijwe igihano, hakabamo abagore bari barahamwe n'ibyaha, igitsina gore barahamwe n'ibyaha byo gukuramo inda, hakabamo abana muzuko harifu ari igororero ry'abana tugira, hakabamo n'abamubozo bakora mu kazi ka leta ari n'abakozi bakuru. Abo nibo bari muri abo 36 navuze bahawe imbabazi. Ariko nanone ntago nk'uko Perezida wa Repubulika abifite ububasha ntago abyuka ngo avuge ngo ntanze imbabazi muri uru rwego rw'izimbabazi zatanzwe, kuko ugomba kuzisaba, uzishaka arazisaba akandika agasobanura impamvu asaba izo mbabazi, ababisuzuma bakabisuzuma bakarukureba ibyaha yari yarakoze, hari ukureba kwitwara neza kwe cyangwa uko yitwaye muri gereza. Ibyo byose birasuzumwa noneho na minisitiri w'ubutabera, hari umushinjacyaha baragize uruhare, hari polisi baragize uruhare, hari gereza abarimo, abo bose bakagira icyo babivugaho, bakagira ese navuga bagatanga inama kuri ubwo busabe, noneho Perezida wa Repubulika akabishingiraho agatanga izo mbabazi. Wamara no kuzihabwa hari ibyo utegekwa, ntabwo ari kuzihabwa gusa ngo baterere iyo, harimo no kuba gukomeza kwitaba niba baguhaye imbabazi n'igihano kitararangira, ubwo hari ingaruka bishobora kuzagira nyuma, harimo kuba utapfa kuva mu gihugu ngo ugere aho ujya utabivuze, bakubwira aho ugomba kubisaba. Iyo unaniwe kubisaba cyangwa se utabashije kwitaba, hari uburyo bashyizeho bw'ikoranabuhanga bwo kubimenyesha. Ibyo byose bitujuje za mbabazi niba barazaba igihano kitarangiye zishobora gukurwaho ukarangiza igihano. Niba ukoze ikindi cyaha bishobora gutuma na za mbabazi nanone zivaho. Hari ibintu byinshi biteganyijwe kugira ngo muri rusange ibyo ngibyo nibyo by'ingenzi, nabyo kandi bijya gusa n'iby'abafunguwe by'agateganyo, nabwo bareba imyitwarire bakareba igihano wahawe, kuko hari ibyaha udashobora gusaba gufungurwa by'agateganyo, bakareba igihe gishize ugereranyije n'igihano ufite, hari ibiri bya gatatu kimwe cya kabiri ntabwo ndibuka neza mu itegeko, ariko icyo nacyo barakireba. Ntabwo ushobora kuva wahagezemo uyu munsi ngo wambare iminsi ibiri ngo uhite wandika usaba ko baguha gufungurwa by'agateganyo, nabyo hakagira ibyo ugomba gukurikiza. Ibyo bira numvikana cyane kuba ufungwa by'agateganyo igihano n'ikirangiye, kwitaba ubushinjacyaha, kudasohoka mu gihugu nk'uko nabivuze byakunanira, ukabimenyesha mu buryo bw'ikoranabuhanga, utabyuzuza ukabazagaruka kuzarangiza cya gihano cyawe. Kandi nk'uko nabivuze buri wese ashobora kuzisaba, hari ibirebwa kugira ngo barebe yuko wazihabwa. Nigeze kuvuga hari ikintu navuze cy'imyitwarire, hari ikintu navuze cy'uburemere bw'ibyaha. Tujye nko muri gufungurwa by'agateganyo, nzi neza ko hari ibyaha tuvuga nk'ibyaha by'ubwicanyi udashobora kwirirwa unahirahira ubisaba, ariko ntabwo bibuza umuntu kwigereragereza amahirwe ye. Niyo mpamvu iyo ubisabye hari ingingo bagomba gusuzuma, impamvu bagomba gusuzuma bashingiraho zimwe ziba zaranateganyijwe n'itegeko kugira ngo ube wahabwa ibyo usaba. Ubundi ubutumwa umuntu yatanga bwa mbere ni uko abantu twese twagerageza kwirinda gukora ibyaha kugira ngo nyine bitarinda aho bigera tujya mu kubihanirwa. Ariko nanone niba umuntu akoze icyaha akakigwamo, nta udakosa bigaragara yuko nta kwiheba,
itegeko ryarabiteganyije ushobora gufungurwa by'agateganyo ushobora kugabanyirizwa igihano ubushobora guhambwa imbabazi noneho by'umwihariko ibi ni bigaragaza yuko igihugu cyacu kigendera ku mategeko amategeko navuga ari mpuzamahanga kuko ibi byose byabaye si mu Rwanda yo gusa ntaho bitaba mwibaze rero turi mu gihugu gifite n'amategeko yanditse ariko ntibikajye bishyirwa mu bikorwa kuko ntago bategetse ngo ikigiye n'iki n'iki bigenda gutya kereka nko muri gufungurwa by'agateganyo hari n'imyaka umaze mu bitere njyana hawe ugasaba nukuvuga ngo rero turi mu gihugu kigendera ku mategeko turi mu gihugu gihana ibyaha byabaye ariko turi mu gihugu gishobora kubabarira gutanga imbabazi kugabanya igihano cyangwa se gufungura by'agateganyo iyo ibisabwa byuzuye